umwuka wo kuzatangira gukundana na wa muhungu sasa wanjye. Umuhungu nawe kandi ubwo ntangiye kugira umwuka wo kumukunda yarinda mana yanjye umva. Yakundaga abakobwa, abakobwa nabo baramukundaga baramurwaniraga, yibaza Satani ukuntu ari mubi aramunkundisha kandi mbona n'ibyo akora yinjiza. Juti za gusenga rwa mudukurikira muri kano kanya tubahaye ikaze uyu munsi ntabwo usanzwe turi kumwe n'umushyitsi udasanzwe haro wacu bigeze atanga ubuhamya aravuga ngo ni ahantu kure Imana itakura umuntu kandi nta n'ahantu Imana itageze umuntu. Imana ikura kure, iyo ugize Imana ikakurindira mu byaha ntupfe, unaca mu mibabaro itandukanye ariko Imana ikura kure. Reka marari kiye gukurikira hano turi kumwe n'umama mugiye gukurikira ugiye kutugezaho ubuhamya. Ubuhamya bwe ni ubuhamya burebure, ni amateka, nabyita inzira y'umusaraba, ariko y'Imana irindi y'umuntu ku munsi ntapfe. Haba hariho ibyiringiro ko hariho umunsi w'amashimwe. Njya nkunda kubivuga iyo tubwiriza nkabwira abantu ngo iyi Imana ikurindiye ku munsi ntupfe, haba hariho umunsi w'amashimwe. Agiye kudusangiza inzira, ni inzira nakita inzira y'umusaraba, inzira y'umubabaro. Ariko Yesu yaje kumuvana mu mubabaro, amuvana mu bintu bikomeye, amuvana mu byaha bikomeye, yakure mu byaha aba mu buzima bugoye. Ariko Yesu yaje kumufata, aramufata amuvana mu byaha. Hanyuma tujye kumwakira, atwibwire, tujye kubana tumusengere, tuma gusenga atwibwire amazina, hanyuma aranakomeza atugezaho ubuhamya. Sibyo mushiki wacu? Nibyo. Mana mu izina rya Kristo wa Nazareti, uri Imana y'ububasha, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutware, n'ahantu kuruta kuri umuntu kandi aho utanamugeza. Turi kumwe na mama wacu, turi kumwe na mushiki wacu, turakwigize kugira ngo umushoboze. Turifuza yuko hari imitima myinshi yahinduka iy'abatuye isi, turifuza ko hari imitima y'urubyiruko yahinduka, turifuza ko kandi n'uwari wihebye yumva ko azapfira mu byaha, turifuza ko hariho ibyiringiro yuko ujyaho umuntu agakiza, ukamuvana mu bibi, ukamuvana mu byaha, amateka agahinduka. Twemere Kristo umuntu wese ugiye gukurikirana ubuhamya afashwe nabwo kandi bumwubake, kandi bujya bumuvana bujye naho bumushyira, kugira ngo nawe azabere umugisha, abere ikini n'abandi babashe kumwigiraho. Tuguhaye ikaze na karibu ngushyikire mushiki wacu ugiye gutanga ubuhamya. Izina ryawe ryamamare ku isi hose, mwami Yesu Kristo. Shitani akorwe n'isoni amenya yuko aho yaboheye umuntu wese mu byaha, igihe kizagera akamurekura. Umuntu akagukorera hari igihe umuntu aba ari mu byaha, abantu akamuciraho iteka, bakumva yuko umuntu atazabivamo, bakumva yuko umuntu atazahinduka. Ariko uyu mwanya Shitani akorwe n'isoni amenye ko hari abantu ujya uvana mu byaha ukabahindura abana bawe. Tuguhaye ikaze ngo umuntu wese ukurikiye ubuhamya afashwe nabwo muri byose mu izina rya Kristo wa Nazareti. Amen. Tuguhaye ikaze hano kugusengarwa, utangire utugezaho ubuhamya uko umwuka w'Imana agushoboza. Uratangira wibwira Abanyarwanda, wibwira abatuye isi, mugabane wa Afurika, abantu batandukanye, abatuye mu bihugu bitandukanye. Ni karibu, tuguhaye ikaze. Aleluya. Banyita Uwase Marie Claire Bebenike. Izina ryanjye abantu benshi bazi, abantu twakuranye ni Bebenike. Haba ndi hano nje gutanga ubuhamya, ariko ubuhamya bwanjye ndagira ngo mbuhere hasi uburyo nakuze, kugira ngo bugire ikintu byigisha urubyiruko kandi n'ababyeyi bize kugera icyo kibigishaho. Yaba ari ababyeyi, yari abantu barera abana batabyaye, wenda ari bakuru babo cyangwa iki, bose bagira ikintu biga, babone ko hari ikintu ukorera umwana ukaba uri kumutera umuvumo aho kugira ngo umuhe umugisha.
ibyo byose ndagira ngo ari byo ntangiriraho ubuhamya bwanjye buzagenda bukomeza niburebure ubanza buzamana n'imyaka ubuhamya bwanjye Imana ingiriye neza ariko mvuye kure nakuze ndi umwana w'imfubyi mama yapfuye nkiri mutoya ndi nko muri gardienne papa wanjye we nta nubwo nari muzi namubonye rimwe gusa papa kumubona rimwe nabwo ndabyibuka icyo gihe nabanaga na mama na mukuru wanjye hari mukuru wanjye umenyera ibintu by'umujyi cyane arambwira ati bebe ni wino njye kukwereka papa wawe ejo nejo bundi njya numva ararwaye atazapfa utabonye so n'umunsi n'umwe nuko ndemera aranjyana kimara kunjyana nsanga yo famiye nasanze papa wanjye yicaye imbere y'imbabura bamuhaye ingoyote nabonaga ari umugabo w'inzobe cyane ufite imisatsi y'irende ameze nk'umuhinde baramusobanurira mbona arabyumvishe nk'utabyumvishe mukuru wanjye arangije aramfata asubiza mu rugo mama ntiyabimenye ko yari amunyibye hashize igihe mama aza kurwara arapfa dusigaye turi imfubyi hashize ngira ngo ni nk'umwaka nibwo jenoside yabaye twari dutuye hariya ku muyumbu jenoside ibaye bakuru banjye baje kwirukanka bose bansiga mu nzu nsigara njyenyine noneho nkabona abantu baza bareba mu mazu ati ntabasigaye mbonye bageze ku muryango icyo gihe nahise umutima umbwira ati jya mu giti cy'umwembe twari dufite umwembe ndagenda nkwihishamo hejuru baraza bareba ibyo bareba baragenda ubwo ngubwo hashize umunsi umwe mbona mukuru wanjye aragarutse aje kundeba aramfata turahunga tumaze guhunga twaciye mu ntambara zikomeye cyane mukuru wanjye ntabwo twari twavukanaga kwa papa bo bari bafite papa wabo nanjye mfite papa wanjye ni ukuvuga ngo bo bari bafite famiye ya papa wabo nanjye mfite iyanjye noneho mu guhunga famiye ya papa wabo hari yabaga hano mu rubirizi nzarenda kutwicara aravuga ati muze tujyeyo nabura baduhishe baduhe n'ibyo kurya twagezeyo sinzabyibagirwa bambonye babaza uwo mukuru wanjye mukuru ati uyu mwana we n'uwahe mukuru wanjye arababwira ati uyu mwana ni uwo mama wanjye yabyaye hanze bahita bamubwira ati uwo mwana ntiyinjire mwinjire nasubire ashaka iyajya mukuru wanjye icyo kintu yarakinkoreye cyiza sinjya nyibagirwa yahise avuga ati mwebwe mwinjire uyu mwana ntabwo turi bumusige njye nshaka aho nihishana nawe turihisha turahungana tugera ibyumba ahantu bitaga ikami tubayo hashize igihe gitoya intambara irarangira turongera turatahuka turagaruka tuza kuba hano Kabeza hano i Remera ku Giporoso niho mukuru wanjye yahise afata akazu arakodesha mukuru wanjye yarandeze musaza wanjye we abandi twari twatanye ntago ninjye wakomezanyije nawe kubera ko abandi basigaye bihishe hariya ntago twigeze tubabona tutangira ubuzima akajya ajya gushakisha nanjye nkasigaraho ariko mu by'ukuri ikintu umaze kubona hari ibintu bitubaho ari ngira ngo ari nk'akarande zo muri famiri byaratangiye kera mu muryango uko ndabyibuka ubuzima mukuru wanjye yambanyemo bwari ubuzima nabona agahindura abagabo buri munsi umugabo ejo nkabona araje banguriye amabiswi bakoze iki si uzaza ejo bundi nibera aho ngaho nkavuga ntese ko baba bampaye ibyo kurya simbyiteho none ubwo haje kugera igihe mpura na musaza wanjye yari yarabuze ari kugenda mu muhanda turayambirana ndamubwira nimero nkwereke mu rugo nuko ndamucyura mukuru wanjye araza aramusanga turishima musaza wacu yagarutse ariko haje kubaho ikibazo mukuru wanjye ntigeze yishimira musaza wanjye ugasanga urukundo anyereka ararunyereka njyewe ariko musaza wanjye ntarumwereka ku buryo hageraga igihe ba bagabo bamubwira ati tugusohokane akaba ari njye afata akanjyana mu kabari nawe musaza wanjye akamusiga mu rugo
bikantera gahinda cyane baba bampaye bazanye nk'inkoko nkaryaho nk'ikintu inkoko nteruye nkayiryaho nangize nkaza guhisha nkaza gutwara musaza wanjye n'injoro ryamye buzima burambabaza cyane mukuru wanjye ntiyakunda musaza wanjye kandi niwe twakurikiranaga niwe twakundanaga ubwo buzima nabubayemo bumbabaje cyane noneho musaza wanjye nawe aza kubibona ko batamukunda arambwira ati urabona bebenike njyewe ngiye kuzajya mu gisirikare icyo gihe hari hageze cya gihe giharawe baza gutwara bakadogo bakabatwara ndabwira se materine yitwaga materine ugiye mu gisirikare gukora iki ati reka reka ngiye nibyo kwiga twe twatangiye premier ati simbi irimo ngiye kwiga igisirikare ningaruka ngiye kwiga imbunda nzazana udasa chantage gira ubwoba ndavuga nti karabaye ndamubuza aranga ntiyanyumvishe umwana aza kugenda ndamubuza arananira aragenda ntabwo byambereye byiza nasigaye nigunze ariko nasigaye nkubitwa mana yanjye inkoni nakubitwanye n'abasirikare ntibazikubitwa umugore yaradukubitaga ku buryo yagutumaga inyanya mu isoko agacira amacanjwe kubwiye ati uzana ibintu byiza inyanya nziza kandi nutinde nutinde urakubitwa nuzana imbura kubitwa ukagenda waba wazanye inziza uri kuzishaka watinze akagukubita ejo wasubirayo wavuga tereka nihute mfe kujyana izo mbonye navuga ko twe twajyanye ibintu bibi mbega yari umuntu udafite side byagezeho akajya nkubita umunsi umwe aramboha hari umunsi yigeze kunkubita aramboha nambaye ubusa abwira umukozi ngo namfungiranye mu cyumba ngo nibirya aze kuntamika icyo gihe nigaga mu wa kane primaire noneho umukozi ndavuga nti si ubuzima ndabubamwo gute mutima urambwira ati beshye umukozi agufungurire ujye kunyara muri wese umwinginge nubwo yamubwiye ko azajya kuzanira ibasi umukozi naramwinginze aramfungurira twari duturanye n'abantu ndangije ndamubwira nti se ubu ndasohoka muri bari abahungu barandunguruka nambaye ubusa wampaye kari akajipo n'agapira ko ndi bugaruka ukongera ukamboha ntago ari bubimenye umukozi aranyumvira arabimpereza umva yabimpereje nahise fyu nkizwa n'amaguru sinari ngiye kunyara nagira ngo ntoroke gusa ngiye kumva numva umukozi ari kuvuga ngo mama boy we bamwitaga mama boy hatu bebe ni karacitse ati mbare rimwe kabiri umuzanye umukozi yanyirutse twari dutuye hari akabeza umukozi amvuduka agiye kumfata mba ngeze mu bana ravuga turi amwana bamushakaye ndavuga ni mumvugire mwo kabyara mwo mvuye bagiye kunyica baba rwuge tusubirayo nuko ndatangira ndagenda njya mu bashuti banjye twiganaga nambaye ibirenge ndasa nabi mu byukuri iyo ntekereje umuruho uguhera ukiri umwana umuruho iyo uzaruha ugutangira ukiri umwana niyo mpamvu ababyeyi nabo ndabaha mesaje bajye bamenya ukuntu barira abana kuko iyo ureze umwana umutoteza umukubita ugira gute uwo mwana ntabwo azava w'umuntu muzima aragera akabikirara wowe uzi kuri guhana wowe uzi kuri kugira gute ari ku mwana reka da kuko ibyo bintu byaminduye ikirara iyo yankubitaga nuvuga ko ngomba gutereka nkigendera iyo nabonaga muvuye mu maboko kuko cyaragufataga yarabyibushye kamera nk'inyamaswa ifasha akana nahitaga niruka nkajya gushaka aho ncumbika mba muri ubwo buzima bwo gukubitwa na igihe yandazaga hanze akavuga ati rarumanitse amaguru ushyira amaboko hasi nkarara mpfumanitse amaguru uko yarazaga mu idirishya akarunguruka mba mu buzima bw'ubukoroni gusa ikintu yankoreraga cyiza da ni ukunsohokana n'abagabo be kandi sinakiza ahubwo iyo mbikurikije ni umuvumo nawe yanshyiragaho ni wa muvumo yaje kunyambika nanjye birankurikirana ntorotse mba muri ibyo by'abagabo ni uko nyine ibyo nabonaga bakora nanjye nibyo byaje kunyukama so nta kintu na kimwe yigeze ankorera kizima ahubwo ni nko kunyangiza byageze igihe hari abahungu baje gufungura saro hafi yacu ubwo abo bahungu tukazajya tuvugana cyane
no no kora kuntu yankubitaga rimwe ndagenda ndabegera ndababwira mbatekereza ubuzima bwanjye umuhungu twajyaga no gusa arangije arambwira ati rero reka kubwire ngiye ikintu nagufasha hari umwana papa wacu yabyaye hanze kandi uwo mwana ntituramubona ati kandi mbona usa n'abashiki banjye ati rero reka dupange kuntu nkujyana kuntu turi buvuge uze wibera iwacu ndamubwira ye icyo nshaka no kudakubitwa ni amahoro gusa arambwira ati tugiye kugenda nimugeza mu rugo ndahita mvuga nti uyu ni wa mwana papa yabyaye kera igitarama namusanze mu nzira twawe yanyibwe nsanga ari uwacu nguyu rero ndamuzanye nuko turagiye dutetse imitwe imitwe irabaye babaga hari akansayire ndabyibuka abashiki be bangirira impuhwe babona turasa rwose naragiye hari ukuntu imana ikora ibitangaza naragiye ngezeyo nsanga nsa na famiye y'iwabo yose kuruta na bakuru banjye ahubwo bakuru banjye nta kintu duhuriye barankunda barankundwa kaza nuko narinda umwana uca bugufi nakoraga imirimo kuko nigishwe gukora akazi kuva kera nkiri umwana intambara ikirangira mukuru wanjye yajyaga gucuruza mu isoko nkateka nkamesa nkakora buri kimwe cyose naho narahageze nshinshuro nkamenya gukora akazi burya iyo uzi gukora akazi uri umwana uca bugufi abantu baragukunda cyane narabibonye ntubura byose aho hantu ndahabaye simabaye noneho wa nza kugira umwuka wo kuzatangira gukundana na wa muhungu sasa wanjyanye umuhungu nawe kandi ubwo ntangiye kugira umwuka wo kumukunda yarinda mana yanjye umva yakundaga abakobwa abakobwa nabo baramukundaga baramurwaniraga ibaze satani ukuntu ari mubi aramunkundisha kandi mbona n'ibyo akora yinjiza abakobwa buri kanya kungu utangiye gukundana muri sisiteme noneho baba bafunze bagiye kuryama twe tugasigara ku kabaraza twicaye tuganira rimwe mushiki we araza aravuga ati ariko ubundi ni mushiki na musaza he mwabesikora umwe bafunga bakarara bicaye ku tubaraza baganira nta ndavuga nakanjye karashobotse ndamenyekanye tu yazaga akanga akatukana nkaba ninjiye mu nzu ubwo rero ibyo bintu byaje kuzanira iyo ntambara muri famiri ndi kubamo gira iyo ntambara umuhungu naramukunze cyane nanjye urukundo rutangiye kuntwara mbaho ngaho famiye dutangira kudahuza neza mbonye tutangiye kudahuza neza hari mushiki we wundi wari mutoya yikundiraga akayoga nawe yisohokera atangiye nawe kunyinjiza mu bintu ati jyuze umperekeza ariko mu kumuherekeza ntabwo nahisemo inzoga ninyweraga agafanta tukagenda twaza noneho wa musaza we natangiye kunkundamo atangiye no kumfera nakadushyira ku giti rero ati mwari mwagiye basubiye muri bwa buzima bw'inkoni nanone hashize iminsi mukuru wanjye aza kubaza amakuru y'ahantu nagiye arahamenya twagiye kubona tubona panda gari ituguyeho yagose urugo rwose aje kubabwira ati uyu muhungu yatwaye uyu mwana yamugize ikirara yamufashe ku ngufu yaramutwaye Imana izambabarire icyo cyanjye nahise ndeba ukuntu yankubitaga ndeba uburyo bari abanyakiriye nahise numva ijwi rimbwiye ati uyu muhungu bagiye kumufunga imyaka 25 ihakane mukuru wawe uvuge kutamuzi ari umuntu rero gutoraguye nuko ko nanjye mba ndabivuze ndabikoze ndavuga nti ntingewe n'uyu mugore ni umusazi uyu mugore yari agiye kunyica yantoraguye mu ntambara mbonye agiye kunyica mpungira muri iyi famiye avuga ko uyu muhungu yamfashe gute ntirekareka ntabwo abantu bamfashije agiye kunyica nuko mbona birafashe umuhungu baramuretse panda gahera agiye akozwe n'isoni aratashye ndavuga ntibyumve ku mutima abaratashye ararira ati bebe ni kukanyihakana nigira ikinya ndaceceka arataha maze gutaha ntagumye muri urwo rugo ariko marage ntambara zaratangiye ziraba ndabyibuka mushiki we hari igihe yansanze duhagaze ku kabaraza nyirukankana n'icyuma kuri ruhurara yakanzayire hati mwebwe mugakundana mwaraje mutubeshya ngo uri umwana papa yabyaye yanyirukankanye n'icyuma ndegupfa ndahari ku mana
Imani kura kure kwe. Ndengu muhanda, iyo narengu muhanda, ngimodoka wenda icemo, ibe yamubuza guhita yambuka. Yaragiye guhita mfata kantera icyo cyuma. Nuko Imana ibinyijije gutyo ndavuga nti noneho ndabigenza nte kwaho nari mbaye naho mbona bitogose ndabigenza nte nari mfite mukuru wanjye wabaga mu gihogere ndavuga nti ubungubu uyu nguyu niwe ngiye gushakisha rero nta kundi mukuru wanjye mbagenda bimutekerereje kwako yari azi ukuntu uriya mukuru wacu yaduhangayikishije nawe aravuga ati ngwino yabaga mu gashamburete kanganaga gute se mana yanjye ngira ngo n'amaguru ahari iyo twaryamaga yakoraga ku muryango yakoraga ku rugi agashamburete tukabayemo ubwo ngubwo sangana umuntu nawe wigira mu tubari yigiraga hariya mu migina yigira he ubwo nakajya mfata ukuboko ati tugende rero tangira kunshyirira produit bitaga blouti mu gasatsi ngurira udukanzu ati tugatangira tukazenguruka tukajya tugenda nkagenda nkareba nkavuga nti si ibi ni ibiki mwuka byaramo noneho hari akabari bitaga bandare kari kari hariya i Remera hari hafi yo kwa Rando hakoragamo umukongomani nta giswahili icyo gihe nari inzi uwo muzi ari we na wanyigisha igiswahili umukongomani tugiyeyo na mukuru wanjye aramubwira ati uriya mwana se ni uwahe aramubwira ati ni murumuna wanjye ati namukunze yari manager waho mukuru wanjye arambwira ati rero uriya mutipe aragukunze nta bintu byo kuzana ubugoryi ni umunyamahanga ugomba kwicara hasi tukarya amafaranga ni nuko bimeze nuko nari nyinywera fanta ntaratangira kunywa inzoga bakanywa inzoga umuhungu yanjye ari imbere nta rurimi nari nzi nta giswahili nari nakamenya akambwira igiswahili nkasubiza mu kinyarwanda noneho atangira kujya azana umusemuzi sasa kadusemurira ko twagiye tumenyerana nkazajya mvuga igiswahili gipfuye ngenda nkimenya buhoro buhoro umuhungu arankunda noneho umuhungu tutangiye gukundana wa mutima wo gusubira igikondo handi namvuye ugatangira umbwira atari ko ubundi wazisubiriye nta handi uzakomeza uba ahangaha kuri uyu mukobwa mugenda ninjoro buri munsi ubundi uzabivamo ko wabonye n'undi mukundana wakisubiriyeyo ukajya gusaba imbabazi ndagenda nca bugufi imbere ya wa mugore ndababwiye nti rwose ni satani wari utangiye kuntera mbabarira ntabwo nzongera reka nkomeze mbe mu rugo nk'umwana umugore aranyemereye umugore anyemereye nkomeza kwikundana na wa muzayirwa yaranatuye igikondo icyo gihe yari atuye igikondo nyenyeri nanjye muri ya famiye nabagamo nabaga muri kanzayire wagendanagayo n'amaguru nuko ntangira gukundana na wa muzayirwa rwihishwa rwihishwa ariko iyo famiye kubera ko nayo yari inanakennye bari bafite abana benshi umugabo yaramusigiye baramufunze ubona n'imirire n'iki byose ntabyo bafite wa muzayirwa atangira kuzajya mpa amafaranga noneho nanjye nkaza nkayabereka nkaza nzanye utuntu batangira kuryoherwa sasa no batangira kunkunda biteye ubwoba aravuga ati umwana nuyu ahubwo mbaye aho muzayirwa dukomeje dukundana nkajya nihisha nkasaba uwo mushiki w'uwo muhungu agahu cyangwa abwira nti reka njye kumureba ku manywa nkagenda nkagaruka biza no kugera igihe umuhungu njya kumwereka muzana muri iyo famiye mubwira ko ari iyo famiye yanjye ndamupresenta nuko mbaho ngaho nkundana n'umuhungu ampa amafaranga ariko bigeze aho nanone birongera biranga ntatangira gukundana n'abagabo batandukanye sasa ntangira guteretwa narakundwaga n'abagabo nari ndi umwana ariko abagabo baranteretaga mana yanjye wagira ngo nsize ikintu bari baransize ntangira gutyo uje umugabo yantereta akampamagara nkagenda akangurira tugakora n'ibindi mbaye muri ubwo buzima
wa muhungu ariko ntabyo yarazi wa undi wanjyanyeho yaje kugeraho aho atangira kubikeka tangira kuzajya mpamagara akambwira atariko bebenike ibintu numva bavuga nibyo cyangwa sibyo ku mutima nkavuga nti si uyu nguyu wiri guhinduranya abagore umunsi ku wundi arambaza iki amuhakanira tubahungaho none yanabona ko ngenda nkazana n'amafaranga bashiki be nk'abafashe utwara twari tumeze nk'utwarwaye bwaki nk'ahankagira nte rimwe akajya avuga ubundi agaceceka ko ni wabo nta bushobozi bari bafite bukomeye tubahungaho umuzayirwa yageze igihe aza kuntera inda aho nari ngeze mu myaka 15 gutyo ndi hafi kugera mu myaka 16 mbaho ngaho muzerwa nteye inda biba ngombwa ko uriya nawe wa muhungu twaje kuryamana nawe nyuma mfite nk'inda y'ukwezi kumwe none umuhungu nawe turyamanye kumbi ntazi ko nari mfite inda y'ukwezi kumwe agira ngo wa mwana yanda niki noneho babimbaza yabimbaza nkacanganyije nkavuga nti ariko reka mfe kumwemerera nawe kariye n'umuzayirwa nkamubwira ko inda ariye tubaho ngaho reka rero hazaza amagambo ko akunda uganiriza abana b'inshuti yawe ikintu umuhungu azabivumbure uwo umunyarwanda aransimbukanye ati genda vanga genda mubasayirwa nabo baguteye ayo mata nari mfite abana b'inshuti yanjye babaga sejemu ndagenda ndabatakira baribanaga mu nzu iwabo bari barabasigiye nabo batifashije barambwira ati ngwino uhagume tse ntago twanga kugufata ndahabaye indi irakuze ngeze igihe mu mezi nk'arindwi noneho na wa muzayirwa hagira abandi bajya kumubwira amagambo ati nyamara iriya nda uriya mukobwa nubwo kubeshya ni iyawe hari ahantu yakujyanye ntago hari famiye ye uriya muhungu barakundanaga banangiye kuvangirwa sasa hariya baranyanga najye hari naho bakansubiza inyuma ati sinahago mbyizeye misi bijyuwi nenda nisha iyo maneno yako yota nka rero ndavuga nti karabaye mbaho ku buryo nageze igihe cyo kubyara nta n'umwenda mfite w'umwana nta mwenda umuzerwa nawe yarambwiye ati cungu zale nibone mutoto kama tunafanana ndagenda ndabyibuka niba indi mfata nagiye niba ari muri taxi se hashika igitangira banjyanye muri taxi ira se hashika igitangira bwo ntwe twabanje kuyibyariramo turagiye nta mwenda afite ntaki ngimbo koboko gutyo abaganga si uyu muntu aje kurekeje kubyara ko nta nivarize se mufite bimeze bite twihagararaho ati turajya kuyizana nyuma nibwo umwana yagiye abwira abaturanyi bafata utwenda tw'abana babo bari baragize n'akavarizi baravuga ati reka dupfe kujyana tujirishe kwa muganga mbaho sinanahise nanabyara mbayo ndara ku isima iyo icyo gihe wabaga utaragira igihe cyo kubyara wasigaraga muri sale ukanarara no ku isima naraye ku isima icyumweru cyose nkabyara ngeze aho ndarambirwa ndavuga nisubirire mu rugo ubanza naranaje kare subira mu rugo nsubiye mu rugo hashize iminsi itatu noneho inda yamfashe neza bye ngenda ngiye kubyara ndagenda ndabyara maze kubyara abana twabanaga bari bazi kuri wa munyarwanda aho nabaga nta teremusi twari dufite bari abana nabo nyine b'abakene biberaho gutyo ariko wakunda uvuga ati sindari hanze baragenda batirayo teremusi ati mwaduhaye teremusi tukamushyiramo igikoma nabura barabirukana ati muvangaha ntabwo twebwe tugemurira abana b'abazahirwa ntabwo dutiza ibintu bigenda mu bazahirwa abantu bibagirwa n'igihe nabura n'abafashije n'utwo dufaranga nigeze no kubaha tukabatunga barabyibagirwa pe abana ati se turabigenza gute
umwaraza aravuga ati twatetse ariko twabuzana dukura teremusi biragenda inzara yari imereye nabi numva ngiye gusara nta n'agafaranga na kamwe mfite kwa muganga mbwira umwe ati shaka umuntu utira telefoni hano dupfa gutelefona uriya muzerwana we n'ubwo yarakaye ariko wenda aragira impuhwe dutelefona umuzerwa tumutelefonye ikintu yakoze yambereye imfura kwa ko bashuti be bose bari banzi nabo babanaga ahita avuga ati mwende mubone Shadia icyo gihe nari narihimbye izina bitwa Shadia ibyo narabwiye uriya muzerwa ku Patrick umuhungu bamwitaga Patrick rero nk'ukuntu mubona meze ni kumwana wanjye yavutse asa n'abazayirwa afite imisatsi igeze mu maso ewa birankiza cyane umukunga amukubise ijisho ati umwana ni uwacu nta kintu cyo kwiregura gihari umwana ni uwacu ahubwo ameze nabi inzara mwishe tabara amubwira ati kora igishoboka cyose bamubaza icyo ashaka buri kimwe cyose ubaze fagitire ukuntu zimeze nuko twishyure ngo umwana ari uwacu mbandukize gutyo ndatashye tagiye umuzerwa akomeje kumpa ibyo mu bubyeyi aramfashije reka rero haze zabadobya ziwabo mana we icyo gihe abazayirwa bangaga abanyarwandakazi haza ngo mushiki we na murumuna we ngo baje kureba umwana baramutuka tiwowe ubyarana n'umunyarwanda gutunaza no mu banyarwanda uko kiwerewere mutoto siyo wetu amake na mama noneho bisubi ndavuga ni satani n'uwahera umugabo nari maze kumwigisha na famiye noneho iraje nuko arambwiye ati zana umwana iwacu bamurebe baramureba babura icyo bavuga ariko ntibyababuza kuguma bamubwatiriza ati reka nta hantu biba wabonaga ko nyine bafite ikijinya gikomeye kuba yabyaranye n'umunyarwanda abyarana n'umunyarwanda gute kuwo muhungu uri nawe wari ufashishije famiye ye niba baragize n'ikibazo bavuga ati n'umunyarwanda aramudutwaye nta n'ikintu azongera kuduha ntakiumva biba aho ngaho ngize imana baragenda umugabo akajya mfasha ariko ubona ko nyine ntabwo tubimeranyemo neza ubwo nanjye umwana atangiye gukorana n'umva mba ndajijutse bye ndavugana busasa akazi kagiye gutangira umwana bakeneye amata nkeneye iki umva nahise mfunguka amaso ndavuga nti ha nuko utuvuta ndagura ntangira kwisiga utuvuta tungera neza twenda ndagura hari akabari k'abakongomani kabaga hari igikondo bitaga berere habagamo abakongomani benshi cyane bafite amafaranga babo bana bakajya bambwira ati rero bebe ni kandi ibintu bigeze tutangire dushakishe nta kundi tubone ukuntu tubaho tukajya tugenda utagiye agasigarana umwana abagiye twabanaga turi bane utagiye agasigarana umwana nako abana bari babiri hari mugenzi wanjye nawe wabyariye aho ngaho agasigarana abana abandi bakajya gushakira twahanaga amaturo noneho tugiye abagabo ntibaduterete umwe muri twe aravuga ati mbabwire rero tugomba gushaka imiti tujya tugenda twisize naho ubundi biraturangiranye imiti turayishaka he hari umwe wavuze ati nzabaza mushuti wanjye abajije mushuti we amurangira umugabo witwaga Damuru yari atuye nawe hari igikondo yari umupfumu uzwi cyane turashoreranye turagenda ntitwasiganye agenda umwe yinjira undi arinjira njye ngezeho umupfumu arambwira ngo kugira ngo mbone ishaba yo kugira ngo nkure amafaranga ngo ni ukuryamana nawe ngira ubwoba yabaga yitwikiriye igishuka cy'umweru ndavuga ntibi nikira abanzanye ikuzimu umuntu aryamana n'umupfumu noneho nanabimbwira ntabwo nari nanabyumvishe neza nkagira ngo nibindi ambwe nkamubaza ngo iki ati bambwiye ko imiti yawe ngiye kugukorera y'amashaba biri buve ku mubiri wanjye icyo gihe ngira ubwoba abona ko ngize ubwoba ndababwira nzagaruka mbirebe
hari agati yampaye yari yambwiye ko nzajya nkisiga mu mavuta agati mu byukuri narakajyanye ahantu nakabitse ngiye kugashaka ndanakabura buri wese yari yagiye amuha umuti yamubwiye uko ukoresha nuko abandi barakora wanjye narawubuze sinzi ahantu wagiye najya gusubirayo nkibuka ko ari bumbwire bya bindi sinigeze nsubirayo abandi bo barakomeje bakajya bajyayo mbona batangiye kujya bazana kuko amafaranga da bakunzwe n'abagabo nuko mba muri ubwo buzima tubaho ngaho umwana amaze nko kugira umwaka sasa reka wa munyarwanda yongera agaruke ati uwo mwana hari umuntu wambwiye ngo turasa abatangiye kunkuruka ndababwira nti wa muntu mbabarira mwananyimye teremunsi edayere inangiye murira icyayi noruje kuvuga n'iby'umwana ndamwirukana mu ivano ndababwira nti muri abagome genda umuhungu ntiyancika nono aba nk'uwo bancumurije aba nk'aho none namuhaye uburozi bwo kungenda inyuma yaza nkicecekera hagera igihe umuzayirwa mu kugenda gufata rasiyo mu gukora iki ageze arambwira ati rero Shadia uzaze ububaye ahangaha tube tubana ndagenda singiye ntitubanye hashize nk'amezi atandatu rimwe tuzabe twicaye turi kunywa icyayi wa muhungu w'umunyarwanda arahabaririza yari muremure ngiye kubona mbona aratungutse muri babazarirwa buzuye bose saro ati habari muzuri buriya muzarirwa yari yaramubonye azi ko ari aho nabaga umuhungu rwose mu ijwi ryiza rirambuye ati narinje kureba umwana wanjye mpaye nka rero ndabwane mu izina rya Yesu umva naramubwiye nti wa muhungu ahubwo ndaguhamagarira polisi umwana wawe ni uwuhe byahe kwa kundi gushaka gutesha umuntu umutwe gusa akuvuyange akubuza amahirwe nimba ashatse ko wari ikibazo ugira arakwirukanye abonye wiboneye ubuzima bwiza ashake kugutesha umutwe naho uri abone ugiye gufatisha bakwirukane muzerwa yambereye imfura ntabwo yanyirukanye yarambaje ati se Shadia ibi bintu bimeze gute noneho haba uruvangitirane abo bari bahari batangira kubwira abiwabo ati kumbi wa mwana ati haje n'undi umusaba Yesu we noneho banyangira rimwe rero baravuga ati twakubwiye wa munyarwanda ati reba ukuntu bimeze tutangiye kurera abana b'abandi iwabo noneho banyangira rimwe ariko umuhungu yambereye intwari hari igihe imana ibana n'umuntu imana yankoreye ibitangaza umuhungu yarabyirengagije araceceka akajya bareba gusa akicecekera ngumaho umuhungu cyokora abonye bimurenze ikintu yaje gukora yaje kumbwira ati rero Shadia n'ubundi uracyari umwana dore wari ugikeneye kwiga nta mama wawe ufite nta famiye yawe ufite zana umwana ngiye mfite mama wanjye tumujyaneyo amurere wowe ngo usubize mu ishuri nzakwishyurira ticara mbanza kubyanga ariko ngezeho ndavuga nti se ariko nibyo umwana ndamufashe ndamutanze bamujyanye ibukavu babagahana ibukavu bita bagira baramutwara twumvikana ko umwana azajya njya kumusura sawa ubwo ngubwo mbaye aho ngaho nk'iminsi nk'ingahe yari yo kunjijisha abaranyihindutse ati rero genda ushake ahantu uba ushake ishuri nzajya nkwishyura ntabwo ukomeza kuba hano nta mwana ufite baramujyanye nuko nongeye nsubiye hahandi subiye hahandi mba muri ubwo buzima nahise mbamo ubuzima nyine bwo kwigurisha nta kandi kazi nahise nkora ukahura n'umugabo akaguha amafaranga nuko tubaye muri ubwo buzima nta aderese ntaki mba muri ubwo buzima ye haje kugera igihe mukuru wanjye wundi nari mfite yari afite urugo arangije kumbi nawe yibera muri bwa buzima nawe yicyurira abagabo yagiye kubona mbona nguyeho muri ba bakobwa ati pepenike mbabarira ugende iwanjye hari umuntu nsize mu rugo urebe ko akiriyo ntese bimeze bite kandi ati genda yewe undebere mu nzu ko akirimo mbwire
aho ndavuga ntese sinijyana ngira wa wundi muri babandi twabanaga ntimerekezo tugende tumurebera duhita iki nuko atubwira nitugaruka ahantu tumusanga tubwira ko tumusanga gikondoroge nuko tugezeyo tubanza kugira ubwoba bwo kwinjira duhagarara ku muryango mu gihe duhagaze ku muryango turi kuvuga tubona umugabo arasohotse umugabo muremure kumba uwo mugabo yari umuntu ukomeye w'umusirikare we yarangije kumwiba ngo yarahagara niba ari batayo ya kangahe simbyibuka yari umusirikare yari afite amafaranga menshi cyane noneho umukuru wanjye yafashe kuri ya mafaranga arirukanka ngo yari afite amafaranga ari buhemba abantu arangije aza kutubeshya ngo tugende tureba atanatubwiye ibyo yakoze wa mugabo ntabwo yatwakiranye igitutu yaraje aratureba uwo mugenzi wanjye yari afite uduheri mu maso ndabyibuka aramubwira ati se wowe kufite utwo duheri mu maso bimeze bite aramubwira ati duheri se nabuze amavuta nta mavuta mfite ati si uwayaguha twakira ati twakira ati ngwino abaramuhamagaye baragenda baraganira nsigara hanze nko mu minota ingahe mbona umukobwa naje yirukankana ipfundiko ry'amadolari nge numvaga amadolari ariko nkumva ko buri dolari ryose riba ririmwe ari dolari rimwe ubwo nanjye umva gukurira mu burushyi ni ikintu kibi cyane ubincakura ukanuzana satana kuzanira ubwenge bw'ibibi bw'ububi ntange narayakire umutima urambwiye ati ubure buvana ha yawe ntiyayabaze wowe wabanje ukavanaho udupapuro nkatungahe ukaza kwigurira amavuta ntari buguhe mbara udupapuro 11, 2, 3, 4, 5 tugera kuri 10 mba ntuhishe ahandi naye yandi yenyahisha ukundi mu minota mike yanabonye aje ati bebe niti tugende yaraje arambwiye ati mpereza ndamuhereza tugende fyu turagiye nawe ntiyari azi umubare nyine ndangije ndavuga nti aba bantu ubu baje kubashaka nanjye bahamfatira nahise nkina umutwe gute nsubira muri ya famiye ndavuga nti bariya niba basancikisha tu aha bazatugwaho twese ndagenda mbere yo gusubirayo narabanje ndagenda mu mujyi ku iposita narahumvaga bavunja amadolari nisigaga ku kobati icyo gihe yaguraga 3,500 mvanemo akadolari kamwe ndavuga ngo maze mvunisha akadolari kamwe numvaga ko bampa nka 3,500 na cyangwa 4 nkigura utuvuta kwanza nkajya mu rugo nkaba nisiga kanza agapapuro kamwe mbona bambariye za 5 mana yanjye zitari nyinshi icyo gihe dolari amadolari 100 yari 50,000 kumbi njye ya madolari nafashe mvuga ngo ni dolari rimwe rimwe ni amadolari 100,000 ngo yose yamwe nahise nkubita umutima kwasigaye nza kwiyabara nsanga ngo nayo ifite amadolari 200,000 excuse me ndavuga ni karabaye ntibi bintu se birashoboka ra ubwo uriya mugore najyaga nganira nawe mushiki wa wa muhungu ahantu yantwaye nkabaza ariko umugabo wawe yabaye iki nabona gutwana tumeze nabi bazamufunguye wazashatswe n'umufungura akazi kagufasha kurera tuno twana ati rero umugabo wanjye turashaka kumuvana amata ariko hari amafaranga abura tuganira nyine kwa kuduburi kumwe n'umuntu ati se amafaranga angahe ati tuguraho amadolari 200,000 umva cyuko n'umutima mwiza wo nari nkufite da si ukwivuga navuye kuvunisha ya madolari mbonye amafaranga bampaye mpita ntekereza yo mfite mpita ntekereza uburyo uriya mugore yirirwa yabuze ibyo agaburira abana nibuka ko yigeze kuvuga ngo yabuze amadolari 200,000 avanemo umugabo we mu by'ukuri naragiye nibuka n'ukuntu banyakiriye sinitaye ku bindi mpita mvanamo amadolari 100,000 ndavuga nti ngaye genda tuzane uriya mugabo wawe agufashe kurera abana bawe andi naragiye mfata musaza we kuko niwe muntu nabonaga ndi bwegera akanyumva nkamubwira akancikisha ndavuga ntumva rero njye nta byangombwa ndagira tugende tube ku gisenyi umuhungu ndamubwira rero tugende tujye ku gisenyi uzajya urangura ibitenge uzane mbicuruze kuko yaranandutaga yari mukuru turabyemeranyije tugiye ku gisenyi tugiye hari amajengo dufashe inzu tubayemo
umuhungu yagiye kurangura ibitenge yagarutse ambwira ngo bamwambuye amafaranga yose famiye birayigaritse kuko nyine navanyeho ayo kugura amavuta n'ayo najyanye muri salo gusa ayandi nayahaye mushiki we ayandi mubwene jya ugenda urangure nahagarutse aterekada ntayi nkaro ndavuga ntibinikira ndavuga nari nzi ko ndangije umbaye umukire none nsubiye kwisuka numva ndababaye cyane umuhungu abaho ngaha njijisha abaho ngaha njijisha ageze aho na mu nzu yisubirira i Kigali nguma ku Gisenyi naho mpaba ntimitwe nzenguruka hariya za Gisenyi cyokora yewe amahirwe y'abagabo bantereta nari nyafite nza kubona umugabo wakoraga muri MTN imodoka irahagarara bestaraga hari ibintu bestaraga bya MTN bya network aza kuntereta nuko atangira kunyishyurira inzu atangira kumpa amafaranga mbaho muri ubwo buzima hashize igihe gitoya numva ngo mukuru wanjye na wa mukobwa wundi twajyanye barabafashe nkimara kubyumva naratitiye ndavuga ni nanjye bangezeho Gisenyi tu ndavuga ntubu ndabigenza nicyo gihe sinarinzi gusenga sinarinzi imana sinarinzi n'umuryango w'urusengero ahuba ngo wenda najya gutabaza Uwiteka nibwo naje kubiganirira umukobwa umwe arambwira ati rero reka nkubwire bazagufata ngo nkwere ku mupfumu ubatsirika ntibazagire n'igitekerezo cyo kugushaka ntiye arambwira ati uwo mupfumu ni imfungwa akora ari imfungwa tuzagenda umunsi wo gusura abantu nibwo tumubona nuko ndabugeni nta kibazo umunsi urageze turagiye umupfumu turamurebye arambwiye turazana amafaranga ya naya nzaguha umuti ku buryo ni Kigali uzasubirayo nta muntu uzakuvugisha we ntago bazakureba ntiye nti ni Kigali nasubirayo tekagira inkuru tuzasubirayo ati nzaguha imiti uzamira nugerayo nta kintu bazagutwara nuko umupfumu duhanye gahunda nza gusubirayo mutwarira amafaranga ampa imiti yampaye imiti mira ndayimira nyimize rwose naragiye nta bwoba mfite ndagenda ngera hahandi muri ba bakobwa wa wundi arambwiye ati sha ati ibintu wankoze wavanye amafaranga baradufasha twese turayatanga barabara basanga haburaho ibihumbi bibiri by'idolari ntinde ni njyewe ibihumbi bibiri by'idolari sinabivanyeho ryari ndamwihakana ndagarama ntuburana nsa n'umuntu wajyanye ibihumbi bibiri by'idolari ko n'ubundi yose bari bayandiye ntabwo nasaga koko n'uwari warayatwaye nuko aravuga ati sha ubanza bazaza nawe kugushaka nibumva ko wageze hano byarasakuje baje kudutwara na pandagara abantu bose bareba barabimenye nuko ndavuga ni ku mutima ntabwo bazanshaka ngiye kuba nyihereye agati ryumaho sinagira uwo mbibwira naracecetse koko wa muti wa wa mugabo nimba ari umuti nimba ari imana yabikoze umva hari ibintu byikora ukabirwa n'ukuntu byagenze ntabwo bigeze baza kunshaka da nabaye aho nta wigeze aja kunshaka mba mu buzima ndamenyera burya hari igihe imana igutabarira mu bibi uri gukora ariko ikakurinda kabana nawe ukajya wivuruguta ariko ikajya igusimbutsa hamwe tu Imana igibana n'umuntu ukora ibyaha ikabana n'umuntu ikora ibyaha ariko wowe iyo utaramenya agakiza utarakira Yesu ngo umenye Yesu uwo ari we ntabwo ubimenya ubuzi ko niwe wirwaniriye niwe wiciriye inzira nyamara ni ya mana iba yaduciriye inzira ariko ntitubimenye ahubwo twe tukita ngo ni twebwe ngo cyangwa ngo abo bantu twagiyeho ngo badufashe reka da ni Imana ahubwo ibana n'umuntu mu byaha bye tuyikakomeza kwifashiriza kuko yabanye nanjye icyo kintu n'igitangaza yankoreye kubona abandi barafashwe nge simfatwe sinanashakishwe singere no muri gereza ni Imana yankoreye ibitangaza iyo nsubije inyuma ubu ngubu Imana ibyikora subiza inyuma nkavuga nti burya umuntu yaribeshyaga Imana yabaga yabikoze ariko twebwe kubwo imitima y'abanyabyaha ukakumva ko nyine ne wakamejeje wagakoze naje kuba muri ubwo buzima rero umva
ngaruka icyaha kinkururukaho mbana nacyo nguma muri ubwo buzima bwo bw'abagabo ubwo niko nanagendaga nkura noneho ubwo naje kuza guhura sasa na groupe y'abana babyinaga mu ma groupe abana najya kubasura nkabona baranywa itabi baranywa isigara nkabona hari n'ibindi bazingira mu gapapuro bakanywa ariko bamara kubimwa nkabona barahindutse rimwe ndababaza nti si ibyo bintu munywa babyita ibiki ati izi ni swingisha tibiba byita urumuke mpaye nkaro nkajya mbareba haje kugera umunsi ndavuga nti ariko nanjye wabyumva ukuntu bimeze ndababwira ntuzi uyu munsi nanjye mumpeho weho numve barakoze nanjye barampa maze kukanywaho ndabyibuka nahise nsinzira maze gusinzira ndakanguka abana bakomeza baba inshuti yanjye bari abakobwa bavukana baviriye iwabo rimwe mbega baba muri ubwo buzima tuba tukundanye neza banjyanye muri groupe nkazajya mbaherekeza nkareba uburyo babyina ndavuga nti nanjye umva reka ninjire muri groupe ko bahise bambwira ati twe hari igihe tubyina bakadukodesha bakaduha amafaranga ndavuga nti mbonye akazi nanjye munyigishe nimbishobora nanjye ninjire ninjiye groupe baranyigishije bimwe bikananira ibindi nkabishobora ibyoroshye ntangira akazi gutyo ndinjira ntangiye akazi ntangira kubona amafaranga najya kuri sene hari uturirimbo nakoraga nambaye utumini ewana bakanzanira amafaranga twa Celine Dion n'indirimbo z'aba South Africa ndabyibuka izo ndirimbo narazikoraga amafaranga bakanyanyagiza kuri sene ubwo ntangira nanjye kugira yanjye nibwo nahise ntangira sasa ndavuga ntuzi ukuntu bimeze ngiye no kwikodeshereza amafaranga natangiye kuyabona groupe turakora pe turakora tukajya tujya mu ntara tukajya za Kibungo hari umugabo twakoreraga hariya mu migina duha contrat noneho yo gukora buri weekend bahitaga muri paruma paruma twayibyinnyemo ye turayibyinamo tubona amafaranga warangiza kubyina ariko nyine ubuzima twiberagamo iyo twagezaga kubyina ni ukwinywera inzoga ni ukwigira amaswingi twagera tugataha iby'ejo ntabwo twabaga tubizi tuba muri ubwo buzima tububayemo ndabyibuka naje kuhahurira n'umuhungu wankundaga cyane witwaga Jack uyu nabaga ndi kuri sene n'ibihumbi 10 yarazaga akaba imfresita umuhungu turakundanye aza kuntera inda aje kuntera inda amenya ko nari narabyaye arambwira ati se wari warabyaye yego bimera nk'ibyivanze ariko umuhungu nawe yari umuhungu ukunda abakobwa mana y'ikabwaye ntabwo nigeze mpura n'umugabo muzima ese navuga nti ibi ni iki kuko umuhungu yakundaga abakobwa nawe yarahinduranyaga aka eko njye nagiye nkundana n'abantu akuzanira n'umukobwa wicaye aha akubwira ati dore sheri wanjye kandi nawe uri sheri we ku buryo ubireba ukumva wanasara ariko rero buriya droge ni mbi cyane kuko umuhungu nyuma we yaje no gukizwa mbere yanjye arambwira ati bebe nike mbabarira ibintu byose nakoze mana yanjye ni droge zabinkoreshaga ariko ubu nabaye umuntu muzima nawe yaje gukizwa arambwira ati baba we tiyo ntareka urumogi iyo ntareka inzoga nagomba naranashatse n'umugore ati mbabarira ntabwo ari njye wagukoreraga biriya bintu yari undi muntu ndamureba yabimbwiraga njye ntarakizwa neza nsenga nkabivamo nsenga ariko ngifite n'akarari k'ibyaha kukayoga nkagakora rimwe na rimwe hagira umuntu umpamagara rimwe na rimwe bitinze nkagenda ntaratura ngo mbivemo neza nkicecekera nkavuga nti nkavuga nti ariko ku mutima nanjye nzahinduka nkavuga nti niba uyu muntu yarahindutse n'ibintu yakoraga n'ibintu yankoreye ku mutima nkavuga nti nanjye nzahinduka tu nkahura na ku kanyamuneza iyo nahuraga nawe akambwira nkabona ukuntu yahindutse mana yanjye n'urumogi yanywaga n'inzoga yanywaga ahanini
ari na wanyerekaga kuntu banwa rwinshi nkavuga ndese uyu muntu niwe cyangwa nahitaga ngira kanyamuneza nkavuga nti nzahinduka niyo mpamvu rubyiruko message mbaha ikintu kijyanye n'ikiyobyabwenge ikintu kijyanye no kuba watangira bino abagabo babashukashuka cyangwa irari ugatangira ukavuga ati ngo ngiye kubijya mu mana yanjye ibintu bijyanye no gutangira ubusambanyi ukiri umwana uko njye natangiye ubusambanyi mfite imyaka 14 umwana wanjye wa mbere namubyaye mfite imyaka 15 ariko ni ibintu bivuna ni ibintu bizana umuvumo ni ibintu bigukurikirana ni ukuvuga ngo iyo wabigiyemo za dimo za daimoni zose zirahaguruka kuko buri muntu muhura afite daimoni ze agenda gusigira ziriya droge abantu banywa yaba ari urumogi yaba ari inzoga nabyo bifite abadayimoni babyo bikaza rero bikakwirundira mu mubiri ugasanga noneho uyisuba nk'umusazi ugasanga urapayutse ku buryo n'abantu batangira kuvuga ati suriya muntu yabaye ikikumbi hari dimo zarangije kukwinjira already nizo zigukoresha wowe uburiho utanazikwa ahubwo hari na dimo zigukoresha zakwinjiye ugasigara wumva ko ari ubwenge bwawe niyo mpamvu ndabinginze mbasabye imbabazi rubyiruko mwitabire gusenga mujye mu mana nimba n'ababyeyi bawe badasenga rubyiruko ngiye ikintu mbabwira ntimuzakure mushingiye ku madini amadini ni ikintu gisubiza inyuma genda wegera uwiteka umusenga umuhamagare imana dusenga nimwe njya mpura n'abana nanabavugisha nababwira ati reka dati wacu n'iri dini ati se wowe usengera hahita ibyo ngibyo reka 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 muhaguruke mutabaze uwiteka amahoro ari mu witeka ni ukuvuga ngo nanjye iyo nza gukura narakuriye muri famiye isenga mba naragize ayo mahirwe iyo nza kuba narakuze hari n'umuntu umbwira ati ngwino ujye gusenga mba naragize amahirwe yo gucika ibyo byaha ariko aho nakuriye ntibasengaga biberaga mu byaha nanjye biraza birandondora iyo nirukiye mu basilamu nabo bagira ibintu bindi bitandukanye utamenya umva ndagenda ndazitirwa neza neza ariko naje kumenya ku buryo hari igihe nibuka abantu bajyaga baza bakambwira ati ariko waje tukajya gusenga nkaba tukati mwumve imbere mwa mwahaze mwarakize mwabakire mwe mugende mwumve imbere ariko nyamara ntabwo nari nzi ko hari ugutabarwa kw'imana bashaka kunyegereza ariko nyuma maze kumenya ko hari imana maze gutangira kwinjira mu rusengero uko nageze aho nkaba mu byaha ariko nkanasenga nkaba mu byaha ariko nkanasenga naje kugirirwa ubuntu ntangira kugenda nshengera pasiteri yakigisha nkumva bakigisha inkomoko y'icyaha bakigisha iki nsanga gusanga ko it is true ibyo batwigisha nibyo iyo utagize umugisha wo gukurira mu mana ngo usenge kura n'ibibazo byinshi cyane ariko nabura iyo ugize chance ukavuga ati reka njye buryo umuntu winjira mu rusengero n'utinjira mu rusengero ntago ari bamwe umunyabyaha ujya mu rusengero n'umunyabyaha utagiye mu rusengero ntabwo burya bagira ubuzima bumwe ndabakanguriye dore turi mu bihe bya nyuma isi ahantu tuganisha n'ahantu habi mwitabire gusenga dutabaze uwiteka aza tugirire impuhwe mana yanjye nzagirana ikiganiro namwe kirekire ubuhamya bwanjye ni burebure cyane ubu iki ni igice cya mbere ariko mumbabarire buri rubyiruko rwose ahantu ruri ntureba ubwiza kuko njyewe nta muntu wari undusha gutera neza njyewe mureba aha nta mugabo ntaryamanye nawe ubwoko bwose uzi ku isi njye naryamanye nabwo ari umuzungu ari umwirabura ari umukameruni ari umunijeri ari umunyarwanda ari umva ubwoko uzi buba ku isi njyewe bebe nike bwose naryamanye nabwo ariko se ni umuhe mugabo navanye mu nabaza bakuryamaho bakigendera ntawavuga ngo agushingiye urugo reka da nabaza bigenda guhaye urayarya kangahe reka da kugera aho ahubwo nibyo wavanye mukagurisha wowe ugukamera nk'umusazi nta mafaranga yo mu byaha nta mahoro atanga twe twaratunze wumva twambaye neza twisize amavuta dusa neza ariko fendefu ingaruka y'icyaha ni mbi nta ngaruka y'icyaha nzima niyo mpamvu ari umubyeyi ari urubyiruko ababyeyi mukanguke musenge mukurize abana mu gusenga mukurize abana mu mana
uko umubyeyi uba adasenga arahemukira umwana arahemukira family mubashyiremo imbaraga abana batabarwe si doreza internet zangirira abana bameze nabi njya kuri internet nkabona umwana yifotoje yikariso bamwe no ubu ngubu basigaye bashyiraho ngo niba intoki gusa ni ibintu biteye isoni cyane ariko umwana wakuza asenga umwana wagiye akavugana n'Imana ntago yakifotoza iriya foto ni ibintu maze guhagararaho n'abana bo mu isi bo mu myuka y'isi niyo mpamvu rero ikintu kigezweho gutabara isi no gusenga konyine wahungira he wajya hehe nta wari uzi kwikoronizaza hari umuntu wari uzi ko hazi indwara ikazengereza isi gutya iki ni ikimenyetso imana nacyo yatuzaniye ibihe turi kujyamo ni ibihe bikomeye cyane ni ibihe bikomeye duhaguruke dusenge duhamagara uwiteka dutabare hari ibihe ngo tugiye kugeramo umuntu udasenga umuntu utazi imana azahura n'ibibazo bikomeye cyane iraha ry'isi turiveho ubukoronira natwigishije ubuse za makeup twisigaga rubyiruko twikubitaga makeup ama ukagenda bakureba baracyakureba se aha niho mugomba kubonera ko anytime isi yahinduka yahinduka dukizwe dukorera uwiteka tugira amahoro tugira amahoro basezereye ahangaha ndabifuriza gukizwa ndabifuriza kuguma mu mana ubutumwa bwanjye ni burebure ndashaka ko rubyiruko n'ababyeyi muzabwumva mukicara hasi mukareba ahantu Imana ihuye nibwo muzabona wenda ko ibintu by'isi umva ubibamwe ariko nta kintu byakumarira habe na shuti z'Imana abakurikiye gusenga rwa twinjira mu mwanya wo gusenga Benike Imana igufiteho umugambi mwiza. Amen. Ahikugejeje turayishimiye kandi n'abantu benshi bakizwa ariko ntibemere guhamya Kristo. Ikimenyetso cy'uko umuntu yakijwe nuko yemera guhamya uwo yamenye. Amen. Nago abantu benshi babishobora barakizwa ariko bakabihisha. Ariko mu bintu bikenewe hakenewe abantu Imana ihagurutsa. Imana iguha umugisha kuba wemera guhaguruka umubyeyi ngo nagutse ugahaguruka kubwira urubyiruko kubwira abantu bari mu isi barushye baremerewe bafite ibibazo ukemera kumena amabanga ya shitani ukemera kumena ubungubu ukoze ikintu gikomeye cyane Imana iguha umugisha kandi tugiye gusenga Imana turakuba tugusengera Imana Imana ikomeze ikwambike imbaraga igushoboze n'ukuri nta muntu wakuba ubuhamya nta muntu wakuba ibintu ahantu Imana yakuvanye hari abantu bajya bumva bakumva ko kujya mwiraha gusohoka kujya hanze kuryamana n'abazungu kujya mu byaha hari amahoro ariko urangije ubabwira ko nta mugabo n'umutabonye nta mugabo n'umutaryamanye nawe ariko nta muri kumwe nta nuwe nta nuwagize icyo kumarira nta n'ikintu nta gihembo kiba mu byaha nta mugishubamo twinginga abadukurikiye gusengarwa ndagira ngo mbabwire ko muri Yesu nk'uko uyu mubyeyi bivuze nk'uko Benika bivuze nta handi hantu hari amahoro ni muri Yesu honyine Yesu niho rubyiruko nk'uko babwiye nta handi hantu uzabona amahoro hungira kuri Yesu mubyeyi nawe gira impuhwe umwana naho yaba atari uwawe ugira impuhwe twagiye twumva uburyo yakuze mushiki wacu yakuza ababaye twumvishe uburyo bamurazaga hanze akarara hanze amanitse amaguru amanitse amaboko umubabaro yakuriyemo wagiye kurusha kumugenda umugira ibibazo bikomeye bitandukanye ariko hashime Yesu wakurinze hashime Yesu wabanye nawe uyu munsi ukaba uri guhamya Kristo urebye umubabaro wabanyemo nge nakomeza mbikurikirana ariko uyu munsi uriko uyu munsi uriho kandi ushima Imana kubw'umugambi w'Imana hari abantu benshi bapfuye mu ibyaha Dominika hari abantu benshi babipfiriyemo ariko Imana ishima ko yakurindiyemo ukaba uvuye mu byaha ukaba uri kubivamo ukaba arabivuye muri amahoro uri muzima hari abo usigaye babipfiriyemo hari abapfuye abashyinguye hari abapfunze hari abangiritse ariko Imana ishimwe ko Imana iguhagurukije muri kino gihe kugira ngo uburire urubyiruko rw'isi urubyiruko rw'isi rwabushye urubyiruko rw'isi rufite ibikomere ariko Imana iguha umugisha kwemera gufunguka ukavuga amategeko
mateka y'ubuzima bubi y'amateka y'ibyaha kumena amabanga ya shitani abantu benshi hari ahantu Yesu yabavanye ariko ntibemera kuvuga aho Yesu yabavanye Imana igumugisha reka turangize inshuti z'Imana zikurikiye gusengarwa tuzanye natubereka amafoto amwe namwe y'ahantu Yesu yagiye amuvana tuyabereka turayafite tuyabereka ajya ajyana n'ikiciro cy'ubuhamya bwe aho yagiye agarukira tuyabereka ubuhamya ubuhamya ni burebure cyane bwa muzafata igihe kirekire ariko murake gukurikira ubu buhamya hano kugusengarwa reka dusenge Imana wowe wakurikira ubuhamya urubyiruko utwumva wowe mubyeyi utwumva utagira imbabazi ugira imbabazi by'umutima kubabarira papa by'umutima ikina ababyeyi murusha gukurikirana abana tuye muri kino gihe ntago bari mu mashuri ariko mukurikirana abana hatagira umwana wangirika reka dusenge Imana Mana mu izina rya Kristo wa Nazareti uri Imana y'ububasha uri Imana ikomeye uri Imana ifite imbaraga nta kindi uhagurikirije uyu mubyeyi nta kindi uhagurikije mushiki wacu nukugira ngo muri kino gihe avuga imbaraga zawe fasha urubyiruko rwa Afurika fasha urubyiruko rw'igihugu cyacu fasha urubyiruko kwirukanya imbaraga z'umudayimoni w'ubusambanyi kwirukanya imbaraga z'umudayimoni wa maraya kwirukanya imbaraga z'inyana mu buyobyabwenge uwite kurengera